Cyo mubwejagure numve. None se ngo uje gusaba? Tuje gusaba ba bakobwa bawe. Uje wikwije si witwaje iki? Nitwaje inkoni. Eh? Nitwaje hano, si inkoni se mfite nyine. Ubwo uri kubona inkoni ari iyinjira irembo igasohoka umugeni. Aya hinjiye amaguru, hinjiye amaguru. Inkoni se yinjira irembo gute? Ntabwo byakunda. Hinjiye amaguru nanjye nyine urubyumva. Abakobwa rero ndabafite. Ehe. Ariko nyine ese uraza uri kudabanga gutyo? Ni amatungo ngiye kuguha, ni amasaka uje kurahura. Abana banje bafite umuco, barorowe. Oya, nako bararezwe ntiborowe. Mugomba namwe kuza hari ukuntu Ariko mwe rwose muhagaze. Nawe ugira urwenya, ni ukuri kw'Imana. Nureba wowe, urumva twari tuje mu buryo bwo kugira ngo tubaze turebe ko batwemera, twarangiza mfite ifamu. Ariko iyi ngetura yawe irabayaga. Tamenye nk'urumogi, nanjye mvuye mu nzira mubaza. Ukoraga iki mwa? Mana yanjye we! Ubundi njyewe nakoraga mu Vuga neza ngo ubundi. Njyewe nkora mu mifuka nyine, nibwo naje kubona nyine iriya ndege yawe, nyibonye nyine. Indege se kandi uzizanye gute? Mufite indege? Turumvikana. Baba data we, reka daviye, umva, ntabwo ari indege. Akoraga ku kibuga cy'indege. Ntoya. Indege se yayikura? Oya, we mubaza byinshi, mureke. Iyi nyana y'imbwa se yayikura indege? Aho wavuga Ubundi uti muze, banza ukore, banza ukore, banza ukore, muze simfashe rwose, banza usimfashe. Vuga neza wamurenze we. Umva, reka nkubwire, buretse nkubwire. Muze. Umva, gabanya, gabanya, gabanya urumogi. Bibaye bitabaye ibyo, urabona turi imbere y'umusaza, turi gushaka uburyo twabona iki umukobwa. Uri kuvuga ibintu by'indege, urumva utari kurota. Nyine ndimo ndashona nyine tu, muze nyine indege nyine ndimo ndavuga nyine tu, ndimo ndavuga. Indege urongera urazizanye. Boro nyine tura dukobwa nyine twawe nyine tu. Baba we! Yewe, cabashingirane bashingire, kanirebere ba Musafiri nibona rigiye guteranyiriza. Ese koko ugatinyuka ukavuga ngo uzanye umuhungu wawe gusaba? Uzamaze umwigisha agororoke n'ibiki biri kukujyaryata. Nyine muze. Vuga utuje. Nyine iranye zawe nyine tu, ziranyeza zawe nyine nabonye nyine, numva nyine ndayikunze. Baze hano turebemo uwo yashimye. Niba ibyo ngibyo, mfite ifamu y'imbeba z'inyororano aho ngaho. Kampere kuri wa wundi urusha intura amabinga. Yewe mukasha Bihogo! Afite abakobwa beza. Niko Bihogo we. Nabo barusha abana babiri. Ah, yagiye gusura nyirakuru wa nyina wa nyirabukwe wa mukeba wa nyina wa nyirasenge, umenzi ataraboneka. Muze afite. Kigabo ari hano rero biragoye, ntabwo mwanzanaho ibintu by'ubudaba. Yego Bihogo, ngo anda hano. Afite ikimapisi muze, aragifite. Icara. Narakibonye. Icara aha. Narakibonye. Mazi gateke, anda hano. Maze gateke. Nubwo umuyaga iyo nguje gutaga hasigaga, ariko icara hano. Ubwo rero tukaza kumvikana, bisaba ngo mufate irembo ritari nturukure. Yego byo ndi kwibuka, kuko se waswo twagiranye umubani buguza ajyanje nawe, ntawacaga undi sedondi cyangwa mutebe ntaga muje muhagaze. Rero twebwe urumva uneza, ahubwo se uradutangaza. Uradutangaza. Ese ubundi yabanje no gushima ikibazo, banza urebe niba hano hari uwo washimye, tubone kuvugana ibintu by'inka. Ese urabumva kihabwera bwereye, ntabwo kizi iyo biva n'iyo bijya. Ibitabi byarakishe, ni ukuvuga hitamo turebe Umutunzi muze kandi nanize. Papa, ugiye kutugurisha ko numva harimo? Mugabanye amagambo, nambuwe n'urusaku rwanyu mwururugo. Yego rata mumbwire. Noneho wowe hitamo umukobwa wishimiye, hanyuma turebe tuvugane ibiciro, twumve ukuntu bimeze. Cyo si n'ikijonjori ntikiri kureba ufashe nde? Ese bose ari beza muze? Iyi nyana y'imbwa, papa, njye ntabwo yanshaka, reba Muze. nk'iki. Ndabona bose ari Nanjye nta beza. n'umwe nakunda muri abo. Bose bamwe muzi, bose bamwe mbatemo rwose. Mva bihogo bihotora amahembe mwibahasha ngo uri inyana y'imbwa. Ariko rero umugabo nyine nawe uramuhinduraga, waga n'igihe uyu usanze adashoboye. Umuzungu yaba yahinduka aho kugira ngo nshake, ndashaka. Nawe upfa gusasa neza. Mwahisemo, ntimwahisemo? Wahisemo. Bana. Wahisemo. Njyewe nta n'umwe ndi bwemere maze. Ariko muriyobora muri uru rugo. Ese kuki wumva waduha abantu tudashaka? Rero nimba mushaka gushinga imizi muri uru rugo, sinzongere kumva ibintu by'urusaku. Wahereye kuri uwo kari. Ngo muri kurwana. Nawe ntuzamukeho. Nyine. Rata, hitamo ibindi ndabyikurikirana. Papa, njyewe rwose. Kenje gato kavundera isima amaze ngo ni uyu munsi koperative iragabana. Yego kavunde, oya, hari amafaranga aganguyeyo, hari utwo nahekenye ndi kugira ngo tuzuzanye. Nzababwira igihe kigabana. Ye mwatoye nde? Si watorera umuhungu Ese wawe? Hano muri mu matwi, umva, urongera kunkoraho nawe urambona. Rero muzehe, ndabona uyu nguyu. Iki se? Mwafatikira. Ka papa, njyewe nifite rwose uwanjye, ntabwo nashaka. Ariko itonde, uwo wawe ntazi si ninde, ni igigisi. None se papa, ndebe. Yampaye iki se? Uyu Ese ngo akora- wigeze umwana umwanya se ngo amukwereke? Uyu ngo akoraga ku kibuga cy'indege. Umuntu usa gutyo wagira ngo ahubwo yanasinze. Eh? Ubundi ubu nanywa ibimuzi. Uyu ubwo afite ibitotsi, yego rari. Numvaga aryo uyu bamwita Mazi ya teri. Mazi ya teke. Mazi ya teke rero numvaga ari we twatora, ariko ndabona afite amahane. Maze rero uzitonde, uzitwararike. Urumva kuba wafite ku rugo sha ni bombori bombori, ariko ntuzi ukuntu nari mbanye na nyoko. Papa, njye ntabwo nabana. Itonde, weho nugerayo. Ntabwo noneho naho ndi. Upfa nawe kuja uramuhahira. Ewa muze, kitazashaka muze nzamutamo sister, nzamutamo. Utagira ngo ni ibyo kuntikurira umwana gusa. Azamuka cyane. Nzamutamo, nzamutamo, ariko muze. Twumvikane ku ngwano. Kunywa rero Papa, muzehe. ubundi ku cyumba Mufite angahe? wagutanga. Simwaba muvuye ahantu bababonye. Ese ntabwo Ibindi ushaka, ntabwo nkabikurikirana. watwishimiye? Urabona Yego. igisore cyanjye nubwo cyanywa ibimogi Ntabwo byinshi, twabishimiye. gifite amatuza. Mbwira by'inkwano. Dore nuza yewe ibintu by'amafaranga cyangwa dutangaje, yewe mfite nuza na ndoroye, ariko nororeye abaturage. Ese ubwo urabona uyu nguyu afite amafaranga yo kutugira? Reka nawe bagushake. Mwagabanya Wese amagambo. wagiye bakakujyana. Itonde rata, ngo ndabaca ngahe? Ajya ni iki mwafashe n'uyu? Ariko byaba byiza byo bose baduhaye. None ko yize, yarawanje yarize na kaminuza yarayirangije. Kaminuza zose azashyira mu isafuriya y'ibyo. Ariko azabyara. Muze nawe rwose nawe. Azabyara ye, azaba ari inka azabyaye izajya ikamwa amata. Oya, mukabona abana. Abana se barakama. Mukomere. Ushaka akanyarwanda mwana? Kanyarutoki. Kanyarwanda. Kanyarwanda. Avuze nde? Kanyarwanda se umushakira iki? Hmm? Kanyarwanda umushakira iki? Ese muri abantu? Ndetse ahubwo ushinzwe iki kugira ngo tubaze ibyo ngibyo uze utuvangira mu kiganiro? Urinde, ntabwo twakumenye. Ubona irandeba, ari kureba gute? Iyo karita se ni iyiki? Aga ni amafishi. Ndi umuyobozi. Umuyobozi w'iki? None kanyarwanda hano yaba ari uwuhe? Kanyarwanda. Ariko ndakeka. Kanyarwanda. Kanyarwanda ni uyu nguyu, kuko nta kanyarwanda uri hano. Ese umugiye kuvuga ko papa wacu ntabwo yitwa kanyarwanda? Oya, bamwita kanyarwanda geyogora, ndabizi, ndabizi. Ubura si byo ra, nibyo, nibyo. Kanyarwanda. Izina urarizi? Twagiye. Ntabwo yitwa kanyarwanda, ntabwo ariwe kanyarwanda. Nibyo, nibyo. Eh? Buranyibyo. Oya, ndibije iyo bije nyarwari. Papa. Ego kuma munsi unjyanye yewe mwana wa nitwa geregwari. Witwa? Nitwa bije iyo bije geregwari, ni impamo. Kanyarwanda. Oya, kuva na kera mu ntambara ya shikaramu nari nitwa geregwari. What is height? Eh? Height. Buride. ID. Yego, ntabwo nyizi, ibaga imeze ite? Niyo ko mujyana nabanje nkagukosoza amapaji. Oya, umbajije. ID. Yego, kandi notebook. ID. Eh? Wahaye bangahe bure? Ni impamvu ya Mungu, ntabwo hano zihabaga pe. Cenza amasaka n'ibigori. Nta kintu pe, ni impamvu tubeshe se yemwe. Ha. Ni ikijigo, icyo ni ikijigo, ni nta kintu pe mfite. Iyo ni telefoni yanje. Ni igikamba, ntabwo nta rindi tabi ririmo, ni igikamba. Kanyarwanda ari. Bihogo, niko bihogo ko banjanye mwamukanuyago maso. Yozefu, ariko Kanyarwanda. ntabwo ndi Kanyarwanda pe. Ikikuranga. Ikindanga muntu si egoko, ariko rero nawe nuko ntayo wari wambajije nande naho rwose. Reba n'amazina ni Bijobije Gererwaje. Ha. Ngo unyoreje nimero y'uwo Kanyarwanda. Ntabwo ndiwe rwose, ntabwo ndiwe. Sawa. Kuva na Ndabona kera ndi ntabwo kumwe nawe. ndiwe. Ndabona atari we, reka nyikopoze numve. Ha. Sawa, bijya iyo bijya. Gererwaje niko mazina ganje. Mbasha warenganye. Urakoze, ubwo nturayinsubiza. Ah. Urabona byose barabinsigiye nyundo, ubu ngubu nzajya gufata. Urabisigarana se nta mwana uwo, nta mwana. Ndabitwarira umuntu kimamamaye, ikabanza ndebe wabona ni n'amafaranga. Utwo dukoresho twaye. Ikaba nyine wumva. Yo yo yo. Mutwo twangombwa. Ujyane nawe, nawe bakujyane. Mujyanye hehe? Nawe bakujyana wowe. Si we mwatumye papa bamujyana? Neza aragaraka. Bakujyane. Ntacyo bagutwara. Ntwara neza ariko wantwaye neza, ntwara neza ariko. Muzamubona nyuma y'icyumweru mu gihe adafite umukurikirana. Ngaho nyumvira wallahi. Papa, ntabwo uri buze Papa ajyana, ntabwo ari jye wakubwiye ngo uzajye. Uzi ko banjyanye koko? Ibyo Ugenda. yakoze byose. Uzi ko banjyanye koko jye baba? Genda, ni nakubwiye, twaje kubwira ati ibyo bimogi unywa hehe, genda. Wagiye. Mbona njya gufata ijambo. Genda mugende. Ntuzanagaruke. Mutuze rero, Imana izabahitiramo ababakwiye. Ibyo tuba tunabwira se. Nari mpubutse ngo ni ikibuga cy'indege bakoraga bwa hehe se? Ni ibirara. Ni ibirara. Ye cyo mubwejagure numva. None se ngo uje gusaba? Tuje gusaba ba bakobwa bawe. Uje wikwije si witwaje iki? Nitwaje inkoni. Hmm? Nitwaje hano si inkoni se mfite nyine. Ubwo uri kubona inkoni ari iyinjira irembo igasohoka umugeni? Aya hinjiye amaguru, hinjiye amaguru. Inkoni se yinjira irembo gute? Ntabwo byakunda, hinjiye amaguru nanjye nyine urabyumva. Abakobwa rero ndabafite. Ehe. Ariko nyine. Mbese uraza uri kudabanga guco, ni amatungo ngiye kuguha, ni amasaka uje kurahura. Abana banje bafite umuco, barorowe. Oya, nako bararezwe, ntiborowe. Mugomba namwe kuza hari ukuntu Ariko mwe rwose muhagaze. Nawe ugira urwenya, ni ukuri kw'Imana. Do nureba wowe, urumva twari tuje mu buryo bwo kugira ngo tubaze turebe ko batwemera, twarangiza mfite ifamu y'inyororano, imbeba z'inyororano. Ariko iyi ngetura yawe irabayaga. Kamenye inkuru mu magi, nanjye mvuye mu nzira mubaza. Ukoraga iki mwa? Mana yanjye we! Ubundi ngiye muze, ubundi ngiye nakoraga mu Ah, vuga neza ngo ubundi. Ngiye nkora mu mifuka, ngiye nkora mu mifuka nyine. Nibwo naje kubona nyine iriya ndege yawe nyibonye nyine numva Indege ze kandi uzizanye gutyo? Mufite indege. Turumvikana. Baba we, reka daviye, umva ntabwo ari indege. Akoraga ku kibuga cy'indege. Hoya, indege se yayikura? Bayawe mubaza byinshi, mureke. Iyi nyana y'imbwa se yayikura indege? Ahubwo Ubundi uti muze, banza ukore, banza ukore, banza ukore muze, zimfashe rwose, banza uzimfashe. Vuga neza wamunezerwa. Umva, reka nkubwire, buretse nkubwire. Umva, umva, gabanya, gabanya, gabanya urumogi. Bibaye bitabaye ibyo, urabona turi imbere y'umusaza, turi gushaka uburyo twabona iki umukobwa. Uri kuvuga ibintu by'indege, urumva utari kurota. Nyine ndimo ndashona nyine tu muze, nyine indege nyine ndimo ndavuga nyine tu, ndimo ndavuga. Indege urongera urazizanye. Tura nyine tura dukobwa nyine twawe nyine tu. Baba we! Yewe, cabashingirane bashingire, kanirebere ba Musafiri, nibo nari ngiye guteranyiriza. Ese koko ugatinyuka ukavuga ngo uzanye umuhungu wawe gusaba? Uzamanza umwigisha agororoke. N'ibiki biri kukuryaryaza? Nyine muze. Vuga utuje. Nyine iranye zawe nyine tu, ziranyeza zanjye, nabonyemo imwe nyine numva nyine ndayikunze. Ngo ingi zanje? Imyeza, imyeza nyine tu. Ase muze, ubundi wowe ntabwo ufata vision? Ubwo sinagendesheje koko? Ufata vision koko? Yego mama re. Ngo nanjye ngo naje gusabira. Yakunze nde mbega? Mbega wakunze? Nakunze. Mfite mukashaka, hakaza Bihogo bihotorera amahembe mu ibahasha, nkagira Nyiramfinote, nkagira na Nyirakugumirwa. Ubwo si Nyirakugumirwa? Asuko murumva ntamufata. Ubu ndabaha ndera. Noneho nyine wakira. Reka mbahe mukashaka, afite imyata, amabuno ntigangana, ariko uko biri afite mu mutwe hatekereza, yazubaka. Wowe ni ukuvuga ngo urumva. Amenya asigaranye ibijigo, ariko kaza ubwenge. Wituwa nawe, ariko se urabona nubwo mfite umuhungu, ubona mu mutwe n'ibimogi utagira ngo Nyine kuva uyu nguyu yarababaye, yarahwereye. Bisaba ngo ajane umukobwa ufite mu mutwe, yego arusha imyaka igisiga. Muzehe rero, bose bahamagare baze hano turebemo uwo yashimye. Niba ibyo ngibyo, mfite ifamu y'imbeba z'inyororano aho ngaho. Kampere kuri wa wundi urusha intura amabinga. Yewe mukasha, Bihogo! Afite abakobwa beza. Niko Bihogo we! Ntabwo barusha abana babiri. Ah, yagiye gusura nyirakuru wa nyina wa nyirabuka wa mukeba wa nyina wa nyirasenge, menza ataraboneka. Ubwo abari hano rero biragoye, ntabwo mwanzanaho ibintu by'ubudaba. Yego Bihogo, ngo anda hano. Icara, icara aha. Mazi gateke, anda hano. Maze gateke. Nubwo umuyaga iyo guje gutaga hasigaga, ariko icara hano. Ye. Ubwo rero tukaza kumvikana, bisaba ngo mufate irembo ritari nturukure. Yego byo ndi kwibuka, kuko se waswo twagiranye umubani buguza ajyanje nawe, ntawacaga undi sedondi cyangwa mutebe ntaga.